Nimba nzovu nifite umugore mwiza nimukasana wese bwanyu. Tutazashwana miko tukazimena na kamera. Hari iwacu ni kujya mu mugongo. Jya mu mugongo. Mwere kuko ngutetesha sha. Kutajya mu. Tetesha nyine muri iyo minsi byo. Jyamo. Reka nyi. Iga we. Reka ngwe keshe. None se iyi mugabo akora ishingano zo mu rugo. Aba ari umugabo. Yego. Nese wajya gushaka undi mugabo kandi wese abikora byose. Umugabo w'umugore se ko ngera umenye ari wenyine hari umugore namusanganye wa mubyeyi twamenye nyine ntago mbizi byo namusanze ari wenyine ajya bivuga ngena yemenye ko afite n'umugore nyuma yambeshaga ko ari umusore atarashaka ngena musenye rugo rwose nagusanze ufite umugore cyaho ari ingaragu oya ameshaga kuri n'umusore ababivuga ahubwo reka niyame ababivuga mama ko ntago yigeze nsenye urugo rwanjye umuntu wasenye urugo narisa ni ndya bitarisa ya Sodoma uyu nguyu nta mafaranga njye yazi. Kweka mbabwire mwandangamirwa. Musaba bwari kugeza Imana ijana rya mu cyaraguka. Imana yabahereye ubuntu. Ariko Imana niba babaza ati bira biboro byanyu kuki nabibahaye mukamubigurisha. Imana muzayibwira iki? Celebs in Magazine Show. Mumaze iminsi mwumva nzovu ngo hari umugore wamwegukanye ngo witwa Mama Queen uherereye hehe utuye imasoro iyo hakurya hanyuma rero uyu munsi tubasanzeyo aho rwose bari kumwe nzovu ngaho uyu munsi uraduhamiriza ukuri ukuri kurahari uyu bamwita Mama Queen naramukunze ariko dutangira ari indangamirwa kuko nkimara gutandukana na Mama Sandrine nawe se nimba naratandukanye na Mama Sandrine urabona ndi umuntu w'umugabo ukiri mutoya ngomba gukora iki ngomba kwihakabyiza ndacyari mutoya ndacyari mutoya nyine aho wabubeshye ndacyari mutoya none se gute se uruhinja se oya iyo mvuga ngo ndacyari mutoya ndi wa musore ugifite imbaraga ndacyari mu basore bashobora gukora akabyiza nyine ndi iki harya buriya abagabo barengeje imyaka 50 baba bari kujyaho aho aya basore none se oya ka ariko mama kureka nkwibarize buraya atangiye kuba umusore muri bwa umusore nyine nyine none se nimba nari ntandukanye na Mama Sandrine abi Kanombe urabona njyewe ntabwo nari kugira ngo nicare nese ngenda nkimara gutandukana hari indi ndana nari mfite bita Alisa ya Sodoma Alisa twakundanye muri covid ngikira muri metere nzovu bamembaga 100,000 Alisa kayirera navuye nta mwenda ntaki ariko nza gutekereza nkubitana na Mama Queen nawe ari indangamirwa ndamutereta ngira gute tuba abantu bita mu gashyekero mba ndamukunze Mama Queen icyo namukunde none aza kwimuka ajyana bita imasoro imaso nantu kure cyane uyu uvuye igikondo ujyayo kuri moto ni cyatanu ariko mwese naje ni wowe utumye magira nta kibazo ubwo noneho ubyemera yukore wowe Mama Queen mbona ko andute Alice Mama Queen nta mafaranga yanjye ajya arya naniki naramonye twagiye igikondo dutemberanye na nzovu mbona munyuze ngo ari ingo bite ngo shere ingo dore uyu niwe shere wanjye wakira ariko ati mana uwo niwe wari shere wawe wandi amafaranga yo muri metere nzovu none ngo turagenda naho mbega Alisa ukuntu ameze oya ntabwo amurenze urabona uyu mugore arashingwe na Alisa Alisa sinabonye umusumba Alisa turareshya da ariko afite utubuno shaka afite utubuno nayaka yigeze kumudama kuva yaryamana nayaka nese mukatira Alisa ndabwine ka mwese mwamukiri kumwe bone naramuvuye ko nyuma yakampamagaye ninjoro ndyamye wawe arambwiye ati none se urutekereza Alisa umutekereza ute kandi waramuvuye naramuvuye se harwo nongeye gusubirayo kandi uvuga ko wese umuvaho yakaguhamagaye ngo ariwe nyine yakaramamagaye ntiwibuka ko na twari turyamanye yakagahita mbwa ngo nzovu ngo ndimo kudamarisa Sodoma ngo afite abana babiri ngo afite agahinja ngo karimo kwirira mu nzu
Oh, ya kana wini gumana nari sawawe alisa na mukatiye undiyamye kwa mama Queen none. Uyu niwe mama Queen wa yabo. Uyu niwe mama Queen. Sana nk'ibyo byose ugenda mu bagore bikira kareka sibyavamo. Nse kwa alisa nigeze nsubirayo. Asubwo nabanye. Turase ko nzabimenya. Naba nageze wawe. Ntacyo mba nakuburanye uran Fred nsigaye nambara nkeye. Fresh aka gapya se wakamaye. Ipana ipana sinarayi wase wayifuze. Shama makwenda gukunda no kuri kw'Imana. I love you. Oya nsoma n'ibyo bintu. Genda rakaye kubera uvuze ibyari. Burara kese gute? Somano. Ugusomamo se kugwemba kuvuze. Somano. Ubwo ngo kwari sase ntago nzonja kwasubira. Imyaka mpamvu ufite ubwenge bwinshi. Abagabo dufite imyaka? Nonese niba umbwiye aho somye niho somye cyangwa isuzana ahandi. Ariko se mama Queen ndashaka kuzansazisha dore imyaka ngezemo. Ndashaka gushabisha rwose pe. Ngende. Ushyire umutima hamwe nge nzagushaka. Nge ndyama mu gituza cyawe numve ko ibereye inkozeho susuruke gutya ngo. Cyabura hamwe. Sha mama Queen ndagukunda imbere y'Imana. Uzi koko ibintu uvuga biri seri. Ibyo mvuga ni byo nyine. Ntidufite amakesi atatu nakuranguriye. Nasama kisa tatu na kura ngochi ane hizo gatu. Muri ya mafranga umuntu uba hanze ya mai bumbi magana tano. E kandi koko ya ya. Yumi magana tano ngo avuza kwa mwe wa yeje kuyabisa. Oya. Na bekije magana tatu kuri konti. Ndayaboroka. Undi mwaka. Uwo mugabo yambwiye ko azanyongera andi nkareba akantu ncuruza. Nsigana magana abiri. Nsiganye magana abiri. Nguramo amakesi atatu y'ibihumbi mirongo ine n'amafaranga magana atanu. Nguramo n'amavide y'ibihumbi makumyabiri na bine. Ubwo byafashe ibihumbi mirongo itatu na bingahe. Mama Queen muguriye ipantaro. Yesu we. Mugurira. Mugurira. Umukeka. Uri mu cyumba uriho matora. Mugurira. Kuguremo ngiye mbivuze. Ayo nakuguki. Na bogisa. Nakugure na bogisa. Yesu yangure na bogisa. Bogisa kujya. Bogisa sanye abagore bambara bogisa cyane ikariso. Wamba oya ni bogisa. Bogisa sanye ndu mugabo. Buri bogisa banziza. Naye bese none nange ngiye mvuga ibyo nakuguriye. Eretse ko nge ngugirira ibanga, nge namuguriye ibintu byinshi ariko nako ari nkwa kubivuga. Ese ubu umuntu w'umugabo kuvuga. Mama kwe ikintu wanguriye reka ngugire. Ni ipano wanguriye gusa. Nakagapira nambaye nakawe. Utundi wambara se. Wange w'umuhondo wanditseho Nike nyine uri wawe oya yavugishwe nuko azavuga ibintu byose ugira ibanga wa mugabo wange rwose abagabo batagira ibanga aho ugira ibanga umugabo nzakubonana nka yakayibeshye gato akagera iwawe namubomora aya yakanago yakana nta mafaranga ajya yakuku ufite utubaraga duke siko nubwo uri mugufi ukarusha imbaraga yakana mubomora da yakana none uramufa uramwegera ukumva ufashe yakana kaboko kwa gafite imbaraga Yaka. Wose yaka koko. Ya byihoreye bireke. None si byo ni ngombwa kubivuga. Afite umugore bita Raisa. Raisa. Oya kiyo umukozi wo gutya utawumva. Kanga, hoye uruto kinuru nini? Gutya. Ni runini. Ni nubundi ko ka. Aze bura. Mama kwe. Tuvugisha kuri. Kari ku. Ari nzovu. Ari nzovu ne yaka. Wakumva yakora ibintu neza ninde. Ako ukumva ko ukwemeza muri aya rwose aya yakanaga wabikora neza akirashaka rego ufite imbaraga oya se yakabura ko urabona nge mfite igituza nakaboko nge urana kanya byano bwa gye nibyo nakiri yashobora kankwereke buriye kugira ngo umenye ko umugabo akora akazi neza ufata popaje gutya Nofuna no za kwirukanya uri umugabo mu. Yego uvuyu. Ukubita. Yego. Yaka bitkorite. Uzamenye imbaro tuzatuma se. Yaka. Hakuzu yaka. Yaka. No. Yaka itakugwaho. Yakubita rimwe agahita rimwe. Ariko twebwe turakomeza. Ashobora rwose pe. Yakerega buriya. Yaka inzoga zaramurangije, sibyo? Sibyo ko asigaye Ese buri akanyombye ari kudusabye abumva naso nafite Kanyombye nawe Bihoye Uzambwiye tuzaze none uje uze udusure mu rugo rewe ko tumerewe None uzi ukuntu abari madusebye Uri amusaza Mama Queen ngasaba kurya amafaranga ngo rekareka uzi ibintu abavuga Mama Queen ngira nini Ese ubundi ngasaba kurya amafaranga ikumarize Barashaka kudusenya Safite abagore barenze umwe Oya kanyombye oya Kanyombye oya
kanyamya mugabo nyafite wo bita Jean umva mbabarangi hari impamvu nange ndimo mvuga nanye njya mvuga njya mbirebe ishuro nyisha mvuga aho kanyamya afite umugabo bita Jean bashakanye bakire igoma birere sibyo ni warongora wenyine se nandubwo ngubwo heka ene wari cyabasebye abandi se yajya mbabaranda mwiyamye ndamwiyamye nundi munsi uramusaza mureka ariko hanyuma nge ngize amahirwe yo guhura na mama Queen najyaga ngira amatsiko cyane kuko uyu mugabo ajya kuvuga cyane yatubwiye ko ari we wamusenyeye urugo kandi n'uyu munsi nsanze mubyutse yarambeshye yewe oya ninge wagusenyeye reka mvugisha ukuri mama Queen ntago ari we wasenyeye urugo n'ubundi twagiye mu bintu by'urukundo urugo rwarasenyutse rwarasenyutse kuko buri ahubwo umugore wasenyeye urugo cyane Narisa wa Sodoma do ndakuvumye ne wasenye urugo kuko amafaranga yose yo muri metre nzovu nayajyanaga he kwa Risa Mama Queen mwahuye mute Mama Queen twahuye n'undi ntakibana n'umugore eh Mama Queen ndabwitse ndabwo twahuye mufana eh amfana tuzagura dusangira gacupa twatanya turakundana umunsi wa mbere njya kumusure mu rugo njya kumugamutuno iryo joro mwamenyanye uwo munsi muranadamana arariwa Kenaga kwa masenye kimisagara ubwo nyine nzovu amanomero nka zamuhamaga berangira nje kubigikondo bose niwe ukwambuye se gusuye aya bibi ngara nyambuye busugi nanone nawe mbeshye mubeshye eh sinari isugi tumenyana oya none se umwihariko nzovu afite tuvugisha uyu mwihariko afite aragaho besha ruta beshi cya aragaho beshi nzovu ruta beshi cyane tuvatu afite imyihariko myinshi ariko cyo bivuga umurego kugira urukundo ufata neza akanyereka urukundo nk'umuntu kandi nabandi abandi bose mbona bapona natazi ko bameze kandi nzovuwe rwose ibintu byose abyitaho nacyo ubwo se umva akunda umugabo uwundi mu buriri niho hambira ugomba gukundira umugabo ese yaguhaye iki gituma toratorera iwawe Dore n'ubu namaze yaniriye Rego uyu ni umugabo wanje ese mpamwe tugiye gukora ubukwe mukabigira brake Mama Sandrines Mama Sandrines ko batakibana yamutaye niba yarataye umugabo yabonye umutoraguro Nge namwitoraguye nge mama Queen ngende iwacu haranago tujya dukinisha abagabo tubafata neza n'umugabo ugese ku bagore bahariye iwacu hari iki Muri nyaruguru bagira uburu Azahava se Tuzi gufata wagira ngo ahantu amazi wagira ngo ane aya hari imyumba tibita imyumba tibita gumino gumino umugabo yasuka mufata imyumba tibita gumino umugabo yayirya yaheraga ngiye ngufata neza mu buryo bwose shoboye cyo kwa mama kwe kababwiye imbere y'Imana Mama Queen amfata neza aramfura imyenda agafura bogisa agafura umupira w'ansigaye nyeye eh none ubwo se umugore wagweye ke yagutse koko wamuvaho kayikiri nanone makwe ntabwo agiye arya amafaranga yanjye abwo angira inama akambwe se nzovu nimba wakoreye nk'icumi wafashe bitanu ukabyoheza mama w'abana abana bakarya nawe ugasigana bitanu ukama bitatu nawe bibiri ukabinywamo agacupa abavuga se ko yaguhaye inzaratsi inzaratsi ariko buriya inzaratsi nazi mama mbwatuye n'umugore wawe amafaranga yo kurya Inzatsi namwe ati yuzana yose naramuhaye inzatsi ariko ngiye mugina n'inama yo musanze ari gusina namwe ati rero amafaranga akore naye aheti naye umugore wamweza amafaranga yo guha ati sindaya gira vuba vumuha amafaranga yo guha kandi naye nyine andi yo guha kwa bakiye babagirana amashari oya ngiye se ngirishye ari kubera iki ko nange umwana wanjye murera na kintu bigeze bamubwira umva koko umuntu umuma mufite abana bane namugirira ishyari ujya muhura se na mama Sandrine nago turahora ariko ngiye nifuza kuzahura nawe pe ngiye na mutima mubi mufitiye niyo yambwira umugabo wanjye waramuntwaye na umusubiza ku mutima mwiza nyine ako atanamushaka ngiye namugumana cyane Nako nzovu iyo umwitaho mugira inama atagenda ajya mu businzi ukamubwira ati rero wowe ngwino jya wifata gutya na gutya nzovu arabyumva ariko iyo umuretse yifata uko yishoboreye kose ariko amufashe neza namumurekera ariko nanjye niyumva atabishoboye azamundekere kuki udahuza abagore ngo bamenyane ibyo nabyo nibyo ndimo
Мама куня, а мазами сана винсайт, уазайцет, когда гусура. Тиня кудуз. Инзава уза, вы на гумгар. Анжела масандира на гуд. Магумга. Турава нувакуру. Ойо. Хара масандира нуву сеткун дано кунганья ни имняк. Ивата душа хита тон. Аракурута. Афте миранги татунумга буна. Мама сандира муша чумени ченда. Афте татунум. Ока афте макуня бери ни ченда хар. Сеткун дано кунган. Ом бава нувангара. Wavutse mama sandina ari wa mwana w'uruhinja gutya dufite ubwenge ariko wowe ngo ufite umwe ariko kandi mama sandina nawe ni umuntu uzi ubwenge ukuze nkuko nanjye nasanga wenda papa kwini hari undi mugore wamufashe n'ubu sinzi haba ari nose nagera ngasakuza cyanagera nitwaye neza iyo muri mu gikorwa kandi uzi ko ari umugabo w'umugore Mugabo w'umugore se ko ngera umenye ari wenyine hari umugore namusanganye wa mubyeyi twamenyanye ntago mbizi ibyo Namusanze ari wenyine ajya bivuga njye nayemenya ko afite n'umugore nyuma yambeshyaga ko ari umusore atarashaka bimenya nyuma umugore wabwa ati se papa Sandiri mi posho ry'abana ubwo ateze papa we mureke none se Sandiri imvuriraguye imvuriraguye reka dukomeze tetetse turano dukomeze ikiganiro hari gena musenye rugo rwose nagusanze ufite umugore cyaho ari ingarago oya ameshyaga kuri n'umusore ababivuga Abwo reka niyame ababivuga. Mama ko ntago yigize nsenye urugo rwanje, umuntu wasenye urugo. Narisa ni ndi abitarisa ya Sodoma. Uyu nguyu nta mafaranga njye yadiye. Urese amafaranga wagera ko ari sabwo twarabirewa gakuyajyana. Cyo kwakireka nimba ari amafaranga kugura ipantaro nimba ari wariye gusa. Niyo si ipantaro iguranga 900. 910. Niyo nakuri. Aya ni amafaranga se. Aya ni amafaranga se. Niyo nakuri ese? Oya. Ariko nta mafaranga ugeze ngo nosenye urugo byose ngo niwe wabihereza Yesi njya senye ngo nako ajya asenye ngo abwo arazubaka Ntuzubaka Azubaka senye ndo umugabo Abagose nibo bubaka ingo nibo baba None kuzisenya Abwo ni nawe muzubaka mukanazisenye Nese nturi umugabo nushaka kwa numufundi ni ugakora fondasiyo ukagereka itafari hejuru irindi ukubaka izo ngo Ariko nawe muzisenye Tuzisenya gute Nose urwa rusenye imari Aha Urwa mama Sandiri ne ninge urusenye se Urwawe ahubwo nzovu Gutisi Sandiri se numugabo Ubuse ko dusigaye tubana wari indangamirwa yanje turabana ubu ngubu Ari yishije uburawe ibyibagize Ninge wakugishije uburaya Ndaya Ariko nase nimba nakugisha uburaya nakurongoye abandi bagore duturanye nakurongoye nakurongo uri vierge inzira ni yari meze gutya nyabage wowe uri manzi cacece kabwo n'umutwe wose wari ugiye kujyamo kandi rutwe mfite rwari rwinjiyemo narwo rero nawe rero si wari imanzi gituze ariko bagushinja gusenya ni wowe usenya urugo rwa nzovu Aya wa munyamakuru nawe nkubwire uyu ntabwo ari wabusenye ahubwo rwarusanzwe rwarasenyutse wari ku manegeka kanze nanje naje fatiraho rugeze ushakana n'umugabo ubatse mu buryo none ngiye neretswe ko umugabo yubatse urugo rumenye nyuma ko yari yose urugo rwa mama Sandrine rwari rwubatse mu gishanga abyo narinze mu gishanga abone haramazo aga ubundi uyobeye umugabo agiye gutereta umugore agenda amubwira yuko ndi umusore nane umwana ngira naranabyara Suranzo vumia kafite, yamana kafite makumyabiri. Ngena ariko nakubyije ukuri. Ufite veni? Oya. Mfite 18. Yego ko arayigabaye, sibyo nkubwira. Nase ubwo wayimenye ute. Ahubwo abagabo ni bo batwigisha uburaya. Abagabo. Ese ubundi kuki bavuga ngo abagore ni indaya, abagabo bo mu wa muri iki? Abagore bikorana ubwo buraya. Twebwe turabakiriya b'indaya. Ntabwo urambona mpagaze ku muhanda nambaye akajipo neze ahubwo njyewe ndaza nkakugura ahubwo rero tukajya mu biciro ntabwo se itunangaye ngo ni bitanu ntabwo kubita senkisa ukajya uzamuka igihumbi ugura senkisa indi agura senkisa ariko twamenye nyari indangamirwa uziyo ko uburaya buvuyemo umaye senkisa ntabwo nanguye senkisa kuko wowe narabanje mbona kuryoshye neza wowe nagukubise tumenyana bwa mbere nagukubise Icyo gihe twaragiye turagira nko kugura kabyeri urabwita inzovu na Nzovu kubasanga ku muhanda wahagaze ukaba estegi Ariko wari tumenyana ntabwo wari uhagaze ku muhanda Ariko naje mura nawe ari wowe unyoboye hari igikondo unyobora mu gashyekero Yanyoboye mu gashyekero Ahubwo si umvuye atari we ndaye yari hamenyere Ubwo none wanyoboye mu gashyekero unyobora ahandi Ubwo none nange Ubwo none nange kugucuruza None ku muhanda wakoraga iki muri iryo joro Mumbarisi ah, ya, nuko azaba wishinga ibyanzo
abwira ko mbabwiye mwandangamirwa mujye mutanga TVA babasoreshe nima mukoze ituri igihumbi magana bibaye bavaneho ahubwo ngiye ajya kuri leta ye kintu nakira abantu bakora ako kazi kuko nge sinyiga ko yarakaretse abagiye inama yabuvuyemo kubera nzo wari wanabunzanyemo yanabunkwepa ehe kukirimo kunkwepa none wagumye inama yuko ibyo bintu babire kubundi subura ni biki indi nasuburaya ariko reka mbabwire mwandangamirwa musaba bwari kugeza imana ijana rya mu cyaceka imana yabahereye ubuntu ariko imana niba babaza ati bira biboro byanyu kuki nabibahaye mukamubigurisha imana muzayibwira iki kuki mutaguma mwese mwe bwabagabo abagabo ga burya ntureba twebwe yaremye umugore abagore ni ibiryo by'abagabo eh uvuze ngo uzajya unyura ku mugore njye mfite ubushobozi mfite amafaranga nashaka abagore 10 icumi yes ubwo hasigaye bangahe amaze kugira bangahe hari mfite mama Sandrine mfite ari sasi mubara wa Sodoma mfite mama Queen ni uyu nguyu ubwo babiri ni babiri hasigaye bangahe ndabura abagore 8 yego ku mugore aba yumva sazongera kuzambesha ngo naragutwaye kuko urumva uracyatwarwa ibiryo byose ni iby'abagabo umugabo urumuhe mujye mubidwa tubidame tubidame kufite imbaraga bidame ariko nibakubeshyeye ngende umunyenyanza musingane data wacu buriya kera umwami yashakaga abagore bose ashaka reba umwami bita muswati wa Swaziland umwana wese uvutse imyaka 18 aramudama nanjye rero se nawe ugiye kuzaba nkawe bazagufunga simvuka kwa musinga se mana we erega buriya nubwo ndi mugufi ya musinga iri muremure baravuga ngo inda ibyara mweru na muhima uvuka he inyanza ku rwesero imushirarungu we nuko azaba beshya abaturage ariko bura sinahombye da uvugisha ariko ibaze oya Hari indirimbo bavuga ngo ngo babura amafaranga bakazinduga durura dadada kudusabya kandi turi kumwera mwazaga iwacu mu nduga mwikoreye imisambi mwikoreye ibitebo n'imizinga y'inzuki ariko nikoreye igitebo se urabona wanyikorera wowe nukuvutse ejo bundi bareka ture kunyikorende ariko mbwira mumba reka nibaze abazadukurikirana mumbarize ko nyarugwa kibi ibintu bita impombo impamvu zanukaga zo zimeze nka karoti urazirya gukumva none se wazibonye ujya he hariya se reka nigeze kujya kwabikira amanyimu hariya ikibeho noneho njya kurya urabona hari icyo abaye ubuse urana mbaye kikona ari iyi mpombo nuko nawe wavukiye i Kigali reka buriya iwanyu navukiye i Kigali gute kandi hari ariho iwacu ariko utangiye gucya usigaye ubanana na nzovu ahubwo utangiye gukizwa kuko uri kubana na mama Queen reba ukuntu usigaye umese urayaga dore itotorera kubera wara nuko azaba ushaka kuzasomera ese ubundi uba wumva ngenza ko irari rikije ariko wisiga ibivuta bihumura bihumura nyine turabiriye amabutende ariye waraye Shiri pori ya angani, sibya? Wa makabere nk'akahinja. Iki? Makabere. Ese uri umwana se? Nese sindakabere imyaka 10 n'ingahe. Ko mahanga 10 n'ingahe se niyo ufite. Reka tubwire abadukurikirana turabakunda. Kandi ngiye byo ni simbikunda. Nese kubira karimo. Nabira karama sibyo ni cyo wayigira. Gize umwanga ashaka konka kabere. Uri umwana. Ubu ntiyabuze umugabo muhamagaye kuri telefone yiwe. Naho umugore araguhamagaye kuri telefone. Kandi aramakuru ahari ko iyo wagiye kwa mama Queen n'ubundi umuci inyuma ku ngo ziraho hafi cyane rwose bihakane ariko umugore namucagaho inyuma niwe arafunzwe ari kwa kabuga buse nzonya kujyahe koko n'ahandi wajyaga se hehe n'ahandi wajyaga naho hari akumugabo wagiye ko bakubomora haba inda z'inshinzi nagiye koko wajyaga ni yesu undi najya kunda mama Queen nakubura nke banzuye iki kibero cyawe wese wajyaga wabuze Sasa iyi ni imashini warahe nzovu nsigaye nihereza kuva mwamenyana nibura yaratuje nta kigenda agenda n'ibicyumushinja nabundi abafite nibura na mama Sandrine ahantu ari yumve ko n'ubundi abafite ubuhehe simba numva bwagabanuka
Najya mu buhehesi nakuburanye akagiwe wa ngira hano hino kandi biramenye muri kumwe se turi kumwe aragushuka munyamakuru aragushuka ahubwo ntabwo mama kuri mwiyame kugenda ahobera abagabo bose ahobera shitani kanyoko ngiye nkubwira ko muhobe tugeza ngiye wanyu utangira uru shitani ngiye nzakubomora nubwo uri muremure ngiye nzagutiriye ngutiya kanda shakuba fuha cyane shitani yaga fuha mana we ariko sibwo udame ibiryo nk'ibyo ntubifuhire koko ibihe erega buriya imyumba ati muzayisangira inyama umuceri amakaroni ari ibintu byo mutabisanga ku mugore wanjye umuntu nzamufatiraho none so ni umugore wawe mama kwi ubu iyo wicaye koko nawe wumva wihishema kuri umugore wa nzovu kubera ikize oya nagarije na kwijana Mese ubwo wabijana ku ijana gute? Kandi afite undi mugore. Undi mugore satura abantu. Gusa ubwo ari kumwe nande si wowe. Si wowe? Nonese niba turi kumwe mukanya sajyayo. Mukanya. Ndamukagamaga ngo usanze. Kubera kugenda uhobera abagabo benshi, reba nkaya uramuhobeye akwanduza umupira, shitani nawe. Oya n'imvura yaguye narebe. Kandi uyo ni umweru. Ubu ngo tuzawugira iturusho ndakugurura. Nonese wowe, umugabo ufite abana batatu. Ni gute ujya gushaka ni bane ahubwo kuki ujya gushaka umugore ese nimba umugore twa yaranyanze tugatandukana kubera uburaya none akabikanombe n'abana ngiye ndacyashaka kudama we nimba yihangana mwatandukaniye iki ubwo nyine yamfatiye ku nda bitarisa kuki utareka uburaya se nese uburaya ariko se ndasubira mu ndaya si wowe wenyine turi kumwe nose uri indaya uburaya kuba buretse Narabureke nawe uraburek. Nyina bazamusabye imbabazi mugasubirana. Ese natazimpa. Gukiyumva katazi guhaza. Abushe sinasabye imbabazi kanyumbya kankwita inkoni ngo nisuye ku mugore. Wasubiye yabigena gute? Byihoreresha. None subu mama Queen wakwiye kwizera ko agufite. Yaramfite. Mama kwivugishwe numfite. Iyo umugabo akora ishingano zo mu rugo akazuzuza. Uba ari umugabo mu rugo. Undi subwo hari undi mugabo wajya gushaka. Ese ubu ufite umutekano ko? Nge mba nkufite. Sherika nkumenye ako gahiri. Igira mvuge. Reka ngwe keshe. None se iyo umugabo akora inshingano zo mu rugo aba ari umugabo. Yego. Nese wajya gushaka undi mugabo kandi wese abikora byose? Abikora byose se. Uzi uburyo bamupinga ngo nta kintu ngo uburyo areshya ngo ibiki nese wananirwa kwizera umugabo oya akareka ibyo kire ubundi umugabo aho utamwemera keretse iyo inshingano zo mu rugo zose azikurekera kandi inzovu zose arazikora nk'ibiki ushimira nzovu yewe ibintu mushimira ni byinshi ibintu byose arabinkorera mu rugo nta kintu ushobora kwifuza nzovu ahari nese ubwo ikirenze icyo ni iki Awe kanga mo enje. Eh, nisanzura. Kujo, esho chakwa. Gute se guti ukonzo umuntu. Dore kumwe se wabibona. Ntabwo bizi bibaho. Eh? Cyana kikiri gitwa cyangwa. Aho munyamakuru ko yatangiye kugira uhehese. Asha, reka mabwiye mwa banyamakuru. Nimuze nimba nzovu nifite umugore mwiza, nimukasana uhehese bwanyu. Tutazashwana miko tukazimena na kamera. Iki kivuatiri ugishoreje ugitwaye. Kibazo ahubwo nuko arimo kugenda byibuha. Iyi kategori agizananira. Mfite oya nabisakunana n'umundi warayishoboye imbere, ugomba gukutuza paka. Asha, mukoshe. Sibyo. Gira gutya sha. Ojo nshimisha sha. Ese bini bike ni rwa byirwa. Atandukaniye he na mama Sandrine? Eh, aho batandukaniye. Tujye tuvugisha ko ingiye burasinjya cinyuma. Mama Sandrine ndamwuba. Ngo ayikuyambyari abana. Ese byo enda mama Queen nta mwana turabyarana. Eh, niho batandukanye. Ariko, none se ugo ufite iki cyake? Ariko Mama kuri namuka ambyariye. Sha bose bazaba ari kumunzani ungana. Boss. Eh. Umunzani ungana. Nye mwese nzafata kuri izi. Umugore wawe se kimugikundana. Ariko reka mbwire mama kuri niyo. Nase iyo nakura amafaranga ku cyumbwiti
abuke ngukundira nkundira abana ubwo nibyara umwana twa ariko nanje nkunda queen wiwe nawe nyibyaye uzabireke kuminzani yabagore bose subwo no barabyaje ndereza ya kumunzani we singukunda kuminzani ngahe nine reka nkubwire ndakumwe arambaje umunyamakuru iti ari mama queen yuvugisha kuri nukazabeshya beshya uci ibintu ku ruhande nce kurande sindakubwiye mama Sandrine ndamwuba kuko yarambyariye we ntago turabye ndagukunda ariko we ntago turabyarana ariko na umunsi wambyariye impamvu sinkunda cyane nuko tutarabyara ntitubyaranye uzahita ujugunya oya nyine ntago nzahita nkujugunya kumunzana umwe wabyumvise nakujwaza nkagushyaye ukabikanombera nzaguma imasoro nyese nkujugunye inzu wamushinga se mba numvise reka nkujyane inzu nanjye ko numva hari iwacu niko jya mu mugongo jya mu mugongo nkwere kuko ngutetesha sha kutajya mu tetesha nyine muri iyo minsi jya mu reka nyine ndakugira we Sorry. Ongeye umuntu mbona samba nako ndi umumama baragushyira mu majwi none se ngiye hari umugabo ufite nzovu n'ubudusanzu umubyutse ngiye nzovu n'ubundi yambwiye ko ari umusore nta n'umugore agira tukimenyana ahubwo natunguwe no kubona afite umugore n'abana nashaka yakugiye yagiye kubwira ko ari umusore nyuma kumenya ko ari umugabo narabyihanganiye nyine kubera mba mbona nta kintu atwaye muri abantu ubundi ntabwo turi abana neza byeruye aho turi kubiteganya ubwo si urukundo rwanyu rufite izihe ntego urukundo rwacu dufite intego zo kubana akaramata abazi mama queen n'abakuzi njyewe abanzi abazi mama Sandrine abazi mama Sandrine abazi mama Sandrine nyine bamuzi ko ari mama Sandrine nanjye ndi mama queen kandi babyumve njyewe ntabwo nigeze senyura urugo rwa mama Sandrine kuko naho we na nzovu batabana sinari nzi ko afite n'umugore yewe sinari nzi ko afite n'abana ahubwo njyewe nyine yari azi ko afite umwana ubwo njyewe ntacyo bandenganyaho bajye babifata gutyo kudutunga twembi se ibyo niwe wabibaza ko njyewe ibyo nyine mbibona se ikibazo nawe afite ni ikihe ubundi bazi ko ubutunzi bwa kujya kwa mama Sandrine ari wowe ubutwara none se mbere hose batandukana nandi kumwe na nzovu ntabwo twari turi kumwe ahubwo ibyo bintu babitekerezaho neza mbere yo kwandika muri comment njya mbona babyandikamo mu makuru ngo ari kukurya amafaranga iyo ndaye ngo ntakizakugezaho ngo ibiki n'ibiki ahubwo bakagombye kuvuga nzovu ko ari we ndaye ngese ni ndaye namwigishije uburaya n'imyaka afite navutse nzovu yaravutse kera amaze nk'imyaka 25 ku isi cya 30 ngengana na nzovu ku buryo mwigisha uburaya ubwo yakagombye kuba ari wowe wanabunyigishije kuki wemeza umugabo utabanje gukuri cyangwa umenye ko ari umusore oya umusore se aho umaze kumenyera ko yubatse kuki utamucikaho kandi naramaze kumukunda ndetse namucikaho gute ubwo yumenya ko urukundo rujya aho rushaka ubu se nushaka gukunda umuntu w'igicumba kandi hari abafite amaguru n'amaboko kandi ukumva niwe ukunze ubwo rero nanjye nakunze nzovu nkuko nawe yankunze n'umugore we nako arabizi yuko nzovu ankunda wari wajya gushaka mama Sandrine mama Sandrine ngo mumenyane mama Sandrine arabishaka twamenyana uwe se nturatera inama ariko arabizi n'ubundi arabizi njya mbyumva bivuga arabizi nta nubwo ugira impuhwe zaba ari abana bane impuhwe kuzigira no kumbwira mwohereza amafaranga yo guha mbese hari ukundi kuzigira izo mpuhwe ndamubwira akayohereza ahubwo ngiye ngira n'impuhwe ninde se wabimubwira ngo abikore ahubwo uriya mugore mubimubwira inshuro nyinshi ajya ashima imana kuko turi kumwe mbishakana ndi nk'umuntu yarya nazanyarya yose nkayamara nkamubwira ati sigire ntugire na se nkisumuhwe ahubwo ndamubwira ati mwezi na bitatu byo guhareba abana akayamwoherereza nese mu buriri iyo uri kumwe na nzovu muryamye ntutekereza ko mama Sandrine yishwe n'irungu
irishwe n'irungu se yabareshwe n'irungu n'abafasha umugabo we hari umunsi atajyayo se kucya mureka se cyakamuraranya n'abana ubundi umugabo wamuraranya n'abana byaye ibyo bintu se bibaho kaza se njye tukarana nkemera umwana wanjye nkamureka akirarana nkarana nawe ahubwo ajya amenya ubwenge ntakazajya bamwe ngo ushobora kubarana nta inzoga imiti none se namuhaye inzaratsi nabo bose bari baramuhaye inzaratsi ariko izo nzaratsi ubundi ubwo ni amafaranga afite yo kugura inzaratsi intego yawe se na nzovu ubu ni iyi urukundo rwanyu rufite icyo intego yanjye ni iyo kubana tugakora n'ubukwe n'umugore we gahora abyumva buri munsi azaza nadutwerere umugore ese niba yaranze umugabo akabona umwifatira bagakundana ibyo ngibyo ngiye nabizira ngiye sinabizira ahubwo ajya abaza umugabo we turi umugore mwakundanye gute wumva umukunda kundenza bajye babivuganaho ngihe nibyo ngibyo ntabwo ubu ufite kuzahangana n'abagore basanzwe ari abanzo bakagirana nabi kurwana no kugira ibindi mangana n'abagore basanzwe ari abanzo wenda nka mama Sandrine n'ubatse ufite n'abana bane yamubyaye none se yamutata amubona kuki yataye umugabo we ni nk'uko nanjye umugabo wanjye yanaye nkabona banora ubwo rero iyo umuntu yagutaye ukabona umugutora nuko bimeze uragenda ukahita niba ngenda umwana baranaye nkabona undi mama cyangwa papa banora ubwo se najya kubwira mama ngo nimwe mwambyaye ngo ibiki n'ibiki mama wambyaye n'uwo niwe yakandira akamenya buri kimwe cyose nkeneye muri iyo minsi nawe ndi kumwe nabo ubwo rero kumbwira nk'aho ya ibyo bindi wapi ubwo mama n'uwo ndetse akangaburira akafurira imyenda nyine mutoya cyangwa wenda nyimenye nyina we muri iyo myaka yose maze ubwo rero byo kuza usanga ameze neza waranaye ivuga ngo meze nabi ukazawunyuraho ndimbo ku muhanda nanahindura n'umwenda undi akazampindura akafurira buri kimwe cyose akakinkorera ubwo rero aho hagati aho ngaho ntacyo waba ufashije ahubwo wari kufasha cya gihe meze nabi ntujugunye nta nubwo ubwira nzovu uti rekana nanjye sanga umugore ugiye kurera abana ubwo inshuro nyinshi byaranze rero ubu ngubu rero aho bigeze twabishyize ku karubanda kuko twabanje no kubihisha tukabihisha ariko aho bigeze nakubihisha ubu ngubu none se nibura nzovu yacitse ku ngeso ubu uramufite ntabwo ajya mu bandi bagore oya ntagakunda kujya mu bandi umva nkubwire ibi bintu uvuga nzongera mbigusubiza ikindi gihe uri kuri umva ntagajya mu bandi njye mba namwizeye neza niyo mama ngo amuhaza turi hehe akambwira ati ndaha namita mbyizera ko ari hari n'ubu rega buri cya mbere ni ukwizera umugabo ubundi se umugabo niyo yakubwira aho ari wakumva yuko kuko ari hari ugomba kubyizera iyo ubana n'umuntu mugomba kwizera icyo nzi cyo n'ubu hari aho uri kumureba ndi kubona igitima gitera ubu hari nta kibazo icya mbere ni icyizere iyo utizeranye n'umugore wawe n'umugabo wawe ngo mwizerane urugo ntabwo rugomba gutera imbere ariko iyo mwizeranye byose birashoboka bikanacamo n'imana ikabigenza neza aho ugira ubutumwa ugenera mama Sandrine mama Sandrine ubutumwa namugenera ni uko ngiye atazanyitwara mwikoma ngo natwaye umugabo wiwe kuko umugabo we mumenya sinari nzi ko bari baziranye sinari nzi ko afite n'abana n'umugore ubwo rero rwose ajya mbabarira pe nakazavuga mu makweni ngo yatwaye inzovu nzovu ntabwo namutwaye musanganye n'umugore nzovu namusanze aba wenyine kandi nanjye nabaga ngiye nyine urabona nanjye nkeneye umuntu tuba turi kumwe ese ngira urabona ngomba guheranwa n'ubwigunge oya nawe bavuga ngo ngo imyaka ngo nzovu afite imyaka myinshi ngo njye afite mike imyaka se bihuriye ibyo ntaho bihuriye ubundi se amasandara siko ndakungana ibyo babigabanya abasuzugura nzovu uzi bati kukareshya nta nicyo gashoboye kumera ngareshya kuri ase nzovu bamukura hehe se niba ngabona bafite umwana ureshya na nzovu ahubwo ngize amahirwe nabyara umwana ureshya na nzovu nzovu gabanya ubuhe ngwino dusoze ikiganiro ngwino dusoze ngiye muri tuwarete hariya niho warunze oya ni muri tuwarete da icyo usezeranya mama Queen
nyuma yo gutandukana na mama Sandrine gira icyo usezeranya mama Queen nawe afite ubwoba ariko kwa afite ubwoba sibyo ahubwo nimbaza ubwenge nambyarira umwana ngo mbyarira umwana wamukubyariye wamufashije iki namufashije iki namufashije iki se nimba neza kubyara umwana ariko twagiye mu murenge twakoze ubukwe mu murenge none n'ubu ngubu nahita mukuzanira mukabarirana na mama Sandrine eh nuko ko mama Sandrine ngo uteye umwana mama Sandrine n'uzarira cyane rwose aha ariko shavugisha ukuri ubwo se umwana yabatari uwanjye Nose akubaye kivuga ngo nzamukubyara bwo wamwemera ko ari wawe. Ni wanje. Abana banje. Ni tata wawe bwo. Sawa ariko nge nzamura wewe. Nose iki wamurera turi kumwe ngewe nawe se. Tukamurera. Oya tu. Tukamushingana z'ababyeyi. Tuzaje mu murenge shaka amafaranga. Sima sa amafaranga menshi. Ngo urashaka kuzagenda muri VWT. None nayo igendamo. Roka gataho ubukwe bwawe. Abana ushi tuzange nayo nemerewe ko ngiye gukora ubukwe nazo. Nase nge bazabona mwise narakora ubukwe na nzovu bazayifata gute aba nacyaza ko ubukwe reka no kwitonda wabaye ngo mukwaka urabona urabona abisi babameze ahubwo twitonda two kubivuga batazana turoga babwita bera abantu bagiye gukora nako na wazaza ubikibanga ibyo tukaza kubigana turi mu buriri ibyuke tukatubivugira iwacu mu rugo ne tubikabivugira imbere ya kamera ahubwo mbonera kubwira abadukunda turi imbere ya kamera ndabwira abari i Burundi abari muri Amerika abari muri Australia bakoreshe na comment nabindi nabigira ikibwira ahubwo ngiye ndasuza inshuti zanjye rwose n'abafana banjye bose reka nkwereke ikigaragaza ko nge ntazaguca inyuma sha ndagukunda sibyo no tugende dutayiva amana suza ni shuti zanje nanabwirana n'abantu baba bari kuri Facebook baba batubuzi baza birwa hamagara abantu baba batubura babwira ngo twebwe ngo dukenenge ibi ngibi ngo amafaranga ngo ibikingo MTN abo bantu rwose ndabamaganye n'abirirwa bamamagara Asoza n'ishuti zanjye zose harimo n'abavandimwe wanjye no mu rugo wacu bose mu cyaro ndabasuza. Nemeye bebe nemeye